twajyaga twiga afite ka agenda agakayi n'agakaramu yandika akavuga ngo nta karamu mwazanye ntari kayi mwazanye buri jambo naryungutse reka gicucu mpyisi ndiyandike ukayikoresha atako kantu ati ndakungutse ati nanjye ndi muri garden gicucu mpyisi reka nkandika ndabanga mudashaka kwandika reka ntiyandike icyuvuze ngo nyamwihina narenzanye iyo jambo yakunda gukoresha yuko mpyisi yabaga mu byiciro byose mbese uhereye ku mwana utangiye uzubwenge kuzamuka ukagera ku ntiti zaminuje ibyo byiciro byose mpyisi ya ubuzima bwe niko yarabayeho ntabwo mpyisi yari magambo ngo avuga amagambo ariko mpyisi mibereho ye yari ijyanye n'ibyo yavugaga iki ni ubuhamya natangira mpyisi n'abantu bose babanye na mpyisi barabizi kuko twagenda igihe kirekire nkumva ibyigisho bye nkareba n'imico ye tukaraganira nkagerageza no kumwinjira ngo numve koko niba hari aho ari gutandukira mu biganiro bya buri munsi cyaraziraga ko mpyisi yavuga ibinyuranye nibyo mu ijambo ry'Imana ndaguha urugero arambaza ati biriya bintu wabikwehe ni nabisomye wabisomye hese nabisomye igitabo cy'umwuka w'abahanuzi arambaza nange naragisomye niko yambwiye uzi kirazo yambaje yarambaje ngo ese azaza saa sita z'ijoro ahagana he ko kwisi butirira rimwe narebye ahubwo guza muri kibazo nange mpita ntekereza ese wamugane ngo kwisi butirira rimwe azabera saa sita z'ijoro ahagana he munsi umwe yaratubwiye ngo umwana wanjye yaravuze ngo papa gusezeho iby'ukristo mbivuyemo ngiye kuba umwisilamu aratubwira ngo sha ngo nuko sha ati ndamushima tiwabaye akagabo mu gihe twe dushaka kumufata tukamukubita twumva yuko ayobye bitewe n'idini yacu ati wabaye akagabo wamenye kwihitiramo turi umuntu w'umugabo yandi ukomeza ibyo ngibyo wahisemo aramureka aragenda ariko ntiyamuretse pasiteri mpyisi yari umufilozofe ahubwo yamarutse amusanga kandi koko nibyo nkaba ndi mu itorero rya Nyamirambo ni mu ntara ya Nyamirambo nk'uko ntangiye bivuga twabanye na pasiteri mpyisi igihe kirekire twigana ibyigisho by'ishuri ryo ku isabato murakoze nitwa Minani Samuel nkaba ndi umwizera w'itorero ry'abadivantiste umunsi wa karindwi i Nyamirambo nanjye ndi umwe mu bagize umugisha wo kwiga ibyigisho niga bibiliya nigishwa na mpyisi mu byigisho bya mu gitondo byamaze imyaka myinshi ndi umwe mu bazindukanaga nawe wenda mbere yuko tujya mu kiganiro nyirizina wenda tuguhereyeho ucyumva inkuru yuko pasiteri Ezra Mpyisi yasinziriye niyo yakebutse muri wowe nk'umuntu wibuka ibyo bihe mwagiranye bigoye kwibagirana wumva iyo nkuru yarambabaje cyane kuko twabuze umubyeyi ariko kandi yaranshimishije kuko aruhutse mu gitondo cy'umuzuko tuzamubona amen ntabwo nababajwe nuko asinziriye biranejeje nababajwe nuko tumubuze ntazongera kumubona ngo nongere numve bya byigisho bye byiza n'ijwi rye ryiza yagiraga Minani arakoze yagikomeje natwe twabanye twatangiranye nawe muri 1997 mu itorero rya Nyamirambo nibuka pasiteri Mpyisi mwumva ubwa mbere n'ikigisho yatanze Nyamirambo cyiza cyane kiryoshye Minani ntekereza kukibuka sinibuka titire yacyo ariko cyaravuga ngo yaduhaye isomo ryo mu rwa mbere rwa kabiri rwa Timoteyo gatatu umurongo wa mbere avuga ngo umenye ko mu minsi imperuka hazaza ibihe birushye yakoresheje ijambo ngo hazaza na Nyamirambo hazaza hazaza nimusobanure hazaza
wavuga ngo ubumpyisi nzaba umusaza ntabwo hazaza hamaze kuza yego nuko yatangiye ikisho iki cyane abantu barakibuka nge nagiye atanga yavuze abagambo meza ngo ntabwo twabasha gukuraho urupfu ariko tubasha kwitegura urupfu amen amen ngo niba wiba ibavuba yego niba wica ica vuba niba usambana sambana vuba niba usokoza sokoza vuba niba usenga senga vuba kuko igihe cyo kuherwa kwa Yesu kiregereje ico cya mbere yigishije bari rekeze ku kibuye cyakuryo hera cyibutse cyane cyigisho cyari cyiza cyane nibwo bwa mbere naye numvise umuntu wigisha amagambo ajimije kuko mpyisi yarabanje araza amera nk'uducanze turazimira yari umwarimu wo hejuru uhanitse yaratwigishije kugeza ubwo tubanza tukibura nyuma yahatangira atuzamura gahoro gahoro kugeza ubwo twumva Bibiliya turanezerwa turyoherwa nayo ku buryo kusiba rimwe gusa byabaga ari ikintu gikomeye nari ntangiye mvuga uburyo mpyisi mwumva bwa mbere numva ijwi rye naho ngaho yarahagaze ku ruhimbi ari saa tanu arimo kubwiriza araje ijambo rya rindi yavuze ntashobora kwibagirwa mu buzima bwanjye yavuze uburyo Yuda yagambaniye Yesu ngo nuko ngo Yuda amaze guhabwa amafaranga ibiceri 30 araza asanga Yesu ngo aramusoma kisaraceceka ngo icyago ahera ko aramusoma maze araceceka ngo Yuda n'umushenzi ngo yagejeje kuri jambo pyisi yavuze nerutse kuya kumusura mbere yuko asinzira ndamwibutsa mwibutsa ikigisho cye yigishije mwibutsa ayo magambo yavuze nuko tuyasubiramo turi kwibuka ibihe byiza twagiranye iyo jambo ryankoze ahantu ntabwo nyaryibagirwa yacetse ati Yuda n'umushenzi yagambariye shebuja yagejeje kure navugaga ibihe bya mbere ikindi kintu cyashimishije cya Pastor Mpyisi yatwigishije uburyo Adamu yaremwe ataracumura uko yabanaga n'Imana atubwira ko hacumuye Adamu ariko twe twavukiye mu cyaha atwigisha ikerekeranye n'icyaha inyuma y'urugo twavukiye inyuma y'urugo ako kantu karamfashe cyane kankura mu bwiheba ahantu narindi sobanukirwa noneho n'ubunyacyaha bwanjye ntarinze mbona ko Mpyisi yari umuhanga cyane agaragaza akandi kantu yatwigisha gakomeye kutwigisha urukundo rw'Imana Imana ubwayo urukundo ifite kuvuga ngo Imana irica adusobanura biratwereka ko ngo ntigira urukundo ahubwo ubwayo yo niyo rukundo niyo rukundo ngo ntabwo yakwibuza kudukunda rwose kuko ubwayo imico yayo ni urukundo niko iteye twari tutagiye tuvuga muri 97 azinyamirambo tumubona ubwa mbere muri uwo mwaka nyuma yaho gatoya twari dufite ahantu twasengeraga inyamirambo mu gitondo mu rusengero hari n'uyu munsi urwo rusengero twarazinduka tukiga tugasenga maze Mpyisi amenya yuko tugiriwe gahunda yo gusenga mu gitondo tugiye kubona tubona araje ndibuka naramwakiriye turicara hari umusore wigishaga arigisha turamurarika ngo niba yaboneka ejo azaze nawe atwigishe rwose rwose bukeye araboneka tuti noneho twumvise ari byiza tuti noneho uzakomeza ibyo wenda byiza cyane bukeye aragaruka noneho rero ubwo tutaye amahirwe ntabwo twayapfushe duhita tumusaba kuba umwigisha w'ibihe byose uzakugumana kugeza ubwo uzaba ugifite umwanya cyangwa se uzigihe uzajya ubuhari iteka ryose uje ahangaha uzajya udufasha nuko Mpyisi akadufasha ntekereza ko ibyo bihe ubyibuka ikintu cyantangaje Jonathan nuko nta muntu wamutangaga ku rusengero yego yego ntiyahushaga isaha ntiyakererwaga yaratuye mbere yaratuye se nibuka neza yabaye kwandamaje kivugiza yaratuye kivugiza hariya
uciye setandere hirya gatoya hirya babikira noneho aza kwimuka araza yegera ishumi atura hafi isoko rya Nyamirambo munsi yaryo ho gatoya kugira ngo yegere ishumi byavugaga rero buri gitondo twatangiraga saa 11 n'igice ariko nta numwe wahamutangaga kandi yabaga avuye muri siporo yarazindukaga tukamusanga nuko tugasanga yateguye ibyigisho arakano kambabaje bwa minani uziko yatangiye kujya yigisha ahagaze igihe kirekire yamaraga isandi gice yigisha giye kubona umunsi umwe mbona sabye agatebe tugiye mu rusengero hepfo muri tribune ndavuga nti byero byose uyu musaza ari kugenda kura nuko twari dutangiye tuvuga twibuka uburyo twatangiranye nawe n'uburyo yadufashije uribuka mbese minani wawe ubuka ikintu kitwa amashyiga atatu cyane amashyiga atatu rwose atwigisha yuko rimwe rivuyemo ntabwo inkono yajyaho yego adusobanurira amashyiga atatu atwigisha ubumana imana data twese imana mwana n'imana mwuka wera ukuntu bari umwe buzuzanya badatandukanye reka nkubwire akantu nibuka aho ngaho yavuze yaravuze ngo imana data twese yohereje umwana wayo kuza kuducungura ngo nayo iyo mana data twese iyiza kwigira umuntu ngo yari gusigara mu kiyoni nari ko ari imana data twese yerekana ubumwe bw'umana nta kurutana guhari ahubwo ayo mazina yaje kubera icyaha n'uburyo bwo kuducungura ariko atwereka nyine mu mashyiga atatu ko asobanura imana data twese n'imana mwana n'imana mukamera kwibyo bintu byatewe n'icyaha asobanura mwana ubundi mbere y'icyaha yari hata asobanura kwigira umuntu kw'imana yego yasobanura rero somo rwango su gushidikanya ubwiri bw'imana burakomeye muri Timoteyo yego ngo imana kwerekanwa kwerekanwa nk'umuntu ikagaragara ifite umubiri ikazamurwa mu mwuka igahabwa ubwiza yerekana ko imana byayigoye yagushije ishyano kugira ngo imana yitwe umuntu icungure umuntu kuko imana yagombaga kuboneka mu ijuru ari imana nk'iyaremye nk'uremye ijuru n'isi ikaboneka ari data wa twese kandi ikaboneka mu mwuka aho ivugana n'abantu kandi ikaboneka ari umwana aho yagombaga kwisanisha n'umuntu ngo irwane n'ubunyacyaha bw'umuntu kugira ngo icungure umuntu umva mena cyaraneje tagize amahirwe yo kwicarana n'ikisi yenda tuzadukoresha uduterimi yakoreshaga ntabwo ari ugushira isoni n'umubyeyi wacu twubaha bo twamwitaga data turabyibuka yego kuko iminsi twambaranye nawe yatwitaga abana yego ni ishyano imana yagushije ishyano imana yagushije ishyano ni amakuba ayo ni amaterimi yakoreshaga yerekana uburyo icyaha kitakoze ku muntu cyane kurenza uko cyakoze ku mana yego icyaha cyababaje imana kurenza ko cyababaje umuntu kuko imana niyo yapfushije umuntu imana yarapfushije yagize agahinda kuko yapfushije ifata n'ingaruka z'icyaha izishyiraho noneho rero yerekana uburyo imana yagize amakuba yagize ibyago yagiye mu kaga bitewe n'umuntu arubuze iby'amashyiga atatu cyangwa se narengere mu gusobanura iby'amashyiga atatu kwerekana imana mwana imana data twese imana mwuka wera byazanywe n'icyaha umuntu amaze gucumura ko mbere imana yari imana yasobanuraga ari yasomo yitangira igice cya mbere 26 tureme umuntu agira ishusho yacu asenatwe nanone akomeza muri Yohana igice cya mbere n'umurongo wa mbere utumwa bwiza kubwanditswe na Yohana ngo mbere na mbere hariho jambo kandi yakoranye n'Imana kandi yari Imana.